ariko yagiye akaba yarantaye, akaba yarahezeyo, urupagaso bwaba bwarabaye amahoro. Aha kanegereze nzarebe nimba azagira icyo anzanira, ndabona nkumva umuceri. Umutware arampamagaye we. Alo chéri, uraho, urakomeye cyane si? Sha nari ngukumbuye pe, imyaka ibaye myinshi. Ehe, guraje ugeze ku irembo? Ehe, kanze nze nkurebe. Yamba chéri, Urukumbuzi rwinshi. I Kigali ibintu byarahenze chéri, nawe nkumburaga. Kugukumbura gusa. Sha nanjye uko mbona gutya, nanjye nanajyaga nagutekerezaga wapinyamikanga kumanuka. Ibaze ko nari nkumbuye umuceri. Wari ukumbuye umuceri? Ehe, inzara Wabona inaha warashize? Warashize kera, muri stock nta n'ikintu cyasigayemo. Chéri, ko mbona gutya ni wowe wambaga mu mutwe, umusatsi gwari gwaragiye, ni wowe wiberaga mu mutwe gusa Ntabwo pe. ufite. Oh, urukumbuzi rwinshi pe, wongera unyambire pe. Oh, Chéri, oh. ariko chéri, hari ibintu nkuzane kuri Kigali, ubundi nabonye abana batatungwa n'amandazi gusa. Hari ibintu nkuzaniye ubundi wowe n'umugore wowe n'abana, hari ibintu bazaniye. Ubundi abana bacu kugira bazavemo abahanzi, iki ngiki gituma umwana aba Bruce Melody. Ubona Bruce Melody ari kurapa, ni iki aba yakoresheje sha? Nibi Ni iki? Niba akoreshaga ariko mana we. Kugira azavemo umuhanzi hari Ubu utundi. abana bacu bazaba abasitari. Uwo ni Bruce Melody ubwo twaremye. None si ni gusa bazaniye kugira bazabe Hari utundi turahana wa mukobwa wacu. Ehe, zana. Bangutse. Dore utu ngutu. Utu twose. Uriya mukobwa wacu azavamo Knowless, kwa kuntu uvuga Knowless ari guhogoza ngo nahisi yakwanga agahebe nka gahene mbese. Nutabaga yakoresheje chéri. Nutu. Nutu. Ariko mana, iterambere ryaraje. Nutwo ngutwo nitwo nabonye i Kigali, ntabwo ubundi mwana yatungwa n'amandazi gusa ngo azavemo umuntu. Niyo mpamvu ubonaga havuyemo abahanzi i Kigali bose bava muri Kigali. None se Mbese chéri? nawe chéri, nabifataho umwana yajya ibidodoki akabirisha igisheke ngo azavamo umwana. Reka reka, ndi kubona ibi ari byo bigezweho. Aka ngaka None niko. utu badukoreshaga gute, batubahaga gute? Utu ngutu, aka ngaka nyine ni ukurasira umwamba umwana ukamuha akakurura. Nose Agakurura. ubu nje nkweyeho hari ikibazo? Oya, wowe wararenze. Iki ni cyo Bruce Melody adakoreshaga, ba Element bose ni iki. Yumve imirongo iri kumanuka, bari gukubita imirongo, ni iki chéri. Ubu nibaza gutaha rero umutware. Bavuye ku ishuri. Ndaza kubibaha. Sawa. Chéri, ahubwo tugenda umbwira amakuru y'urugendo Chéri, rwawe tugenda, ku ariko Kigali. Chéri, Kigali ibintu byarazamutse. Iki Kigali nta muntu ukijya amavuta. Naho umuntu ukijya Ngo umuntu amavuta. aragura buto umukire. Dore Kigali isigaye bagiye twatuvuta dutoya two mu gacupa tumwe bita gereserine twasigaye.